show. Reka nkwifurize amahoro y'Imana we dukomeje kubana kuri GNTV show. Tugushimiye kwa koze subscribe cyangwa isuka butarayikora ariko ukundi ibiganiro tukugezaho. Kuri ya gahunda yo kukugezaho amazina tugeze ku izina Deborah. Deborah ni izina rifite inkomoko mu Giheburayo risobanura uruyuki. Tunashimira umukunzi wacu watubajije rino zina kugira ngo tuzamuhe ubusobanuro bwaryo bwimbitse. Deborah ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rirazwi cyane kuko no muri Bibiliya rino zina Deborah rirazwi cyane aho yarazwi nk'umucamanza w'aba Isiraeli. Bimwe mu biranga ba Deborah rero, Deborah ngo aba ari umuntu utumva amabwire, ikintu atahagazeho ubwe ngo ntagishingiraho ngo afate umwanzuro. Ni umuhanga ariko ngo usanga atagiramo akantu ko kwiyizera, gakunda ibintu bikozwe neza kandi aritanga. Deborah kandi ngo ntago ari wa muntu ugaragaza amarangamutima ye. Deborah ngo ni umunyakuri kandi ni wa muntu witonda, ni wa muntu ukora ikintu yatekerejeho neza ku buryo ataza kwicuza. Nyuma y'ibyo byose kandi ngo ntago ajya ahubuka, ni wa muntu wanga uburyarya, usanga azi kwisobanura, akunze kuvamo umuririmbyi cyangwa se umwanditsi kuko ni wa muntu wifitemo ubuhanga n'impano zitandukanye. Ngo ntago yita ku bintu by'urukundo cyane kuko imbaraga zose azishyira mu kazi akora. Ikindi kandi ngo ntakunda gukorera ku gitutu, abayumva yakwikoresha agakora neza akazi yiyemeje. Deborah kandi ngo abayumva yagira umuntu umuhora hafi kugira ngo amuyobore mu gukoresha impano ze neza kuko kutizera ari ikibazo gikomeye kuri we. Nawe niba hari izina wifuza ko twaza gusobanurira, ubinyuze hasi hagenewe guca ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe ukande kuri buto y'umutuku byanditseho ukurikizaho akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho, indi nkuru yose tuzakora izakugeraho ku gihe. Turagushimiye.